Yes. Ndahagurutse ndaje mu kanya, ndahita nkugeraho nze ngufate tugende. Ndasohotse ngiye gufata imodoka, nagije no ku muhanda nuko nari nsubiye inyuma gatoya. Ndaje tugende kabisa, humura ntugire wasi. Ndahita nkugeraho kuko nari namuvugishije arambwira ngo tubanguke kuko turimo turamutinza cyane. Turashaka kurara tubikozeho kandi tukabirangiza ku buryo ejo akazi kaza gutangira. Yes. Nahita nkugeraho kabisa, esanse ye irimo ihagije n'ubundi iraza kuza kutugezayo. Ntarebe, reka nsimbuke nze ngufate. Reka nze ngufate kabisa. Sawa, turi kumwe boss. Sawa sawa. Ntarebe, ndaza ngufate nta kibazo kabisa. Uriya mwana yari rivanse mu gihe. Meze neza. Yitwa Frank ngewe. Yitwa Wimana. Wimana se mu rugo. Ugiye kuvoma kuri iri zuba se? Nibyo byiza. Nibyo byiza. Kuri iri zuba ese iyo baje kare kabaza basi ikagabanuka. Oya. Ntabwo wari ngo rigabanuke. Kandi nibyo byiza nyine kuvoma, nyine kujya kuvoma hakiri kare. Mbese wowe mutume nk'umukozi. Oya. Umukozi ntabwo ari gukora ibindi. Iyo bakuvurishije n'ukuri. Oya, umukozi aba ari mu bindi. None se amazi nayo gukoresha mu rugo nayo kunywa umeze? Ya, ni ayo kunywa da, ni ayo kunywa. Ubuse waje nkajya kuguha mu rugo k'umuntu afite basi n'ibyo kunywa izuba. Oya. Urabona afite imodoka menshi irimo tukagenda. Ntabwo byakunda. Shaka kwihangana. Ya, basi oya, ntabwo byakunda. Mu rugo ni hariya yo. Nanjye nuyemo hano hepfo gatoya. Urumva ko turi abaturanyi, wenda ubwo wanze ko tujyana, wenda ubutaha basi nzakuzanire se. Oya, nta ribi nyine. Ariko nanjye ndabishoboye. Ushoboye kujya kuzanira? Iyi ndabishoboye. Ndetse shanga njya kujya basi ntabwo ubutaha ngarutse nyakuzanira. Ubundi nyine ubwo njyewe nabonaga ari nubwo bugiye guhangazaho kandi ugiye mu rugero rwanjye nyine ndavuga nti ntabwo wajya kujya. Harya nimba ndibeshya, harya ngo mutuye muri izi karitsiye? Tuye muri izi, njyewe ntuyemo hano hepfo cyane. Isi ni ubwa mbere nimubonye. Nkunda kunyura aha ngaha nyine mu masaha ya nimugoroba, ubundi nzindutse. Ni uko ubu ngubu nyine habayemo akari kwa gatoya tuzi ko umuganda, niyo mpamvu nziza isaha. Ufite telefone se? Oya, nta telefone ngira. Umukobwa mwiza ngo nta telefone ufite? Nta telefone ngira. Ni muri Kigali? Cyangwa no kwanza ko makamyo ubundi urazifite? Oya, nta telefone ngira da. Ese ubwo umuntu agushaka? Nta telefone nyine ngira. Ni ukuza ku gipangu nyine nkakomanga basi se umuhari cyangwa uriga? Ndiga. Ubwo uboneka ku gatatu? Oya, n'igihe ntajya mboneka. Nyine buriya bajya bavuga ngo abadapfuye barabonana, wende nyine ubwo wenda nta n'ubishaka. Gusa noneho mana yanjye, uyu mwana yagiye kuvoma. Yagiye aherayo. Ubu ntacyo yabaye mwuka abyaramo. Ibi ni ibi. Uriya mwana noneho bigeze binteye ubwoba. Igihe agendeye mana yanjye we. Nta kintu yaba yahuriyeyo nacyo mwuka agira Imana. Ye baba we. Ibi ni ibiki mana? None nta na telefone agira ngo mbe namuhamagara. Aya nayo ni amakosa yo kudaha telefone umwana, nibura ngo ntamenye icyo yabaye. Yewe yewe. Uyu mukobwa ari he koko? Njye narumye ko bigeze ngize ubwoba. Aha, reka ntegereze. Mama mwiriwe. Nyumvira wimuvuye he? Ahantu mvuye amazi nayabuze. Eh? Ahandi hose amazi nayabuze. Wayabuze ute se? Nayabuze. Igihe wagendeye hashize amasaha angahe? Amazi nayabuze pe. Ubwo se wageze ugerayo? Nagezeyo pe. Mbahamagare? Ahubwo hahandi hose uvuye kuvoma amazi nayabuze hose. Sinzi ukuntu byagenze. Mbahamagare? Uretse amazi abura muri karitsiye. Yabuze. Ahubwo ndambura naratagangariye pe. Utagangaye se utagangaye nta n'amazi uzanye ngo utagangaye ibiki? Aho wa mukobwa, reka rero nkubwire, ibyo ujya kuzanzanira njye nzabifatisha amaboko abiri. Aho se mama, kuba umbwira nabi kandi ibyo mvuga bari. Mpunzi baho ngaho. Kanatsinda asigaye imvugo ugasubiza. Nikacyemera n'amafuti yako. Wema, kandi ubwo rero maze kukorohera sinkigukubita. Amazi uyaburiye he? Kandi ahantu hose nayabuze. Nyamara ndagukeka. Nyamara indira. Ubu usigaye narakoroheye sinkigukubita sinkigira gute naracecetse. Ese ubundi mama ugira ngo mbigenze gute koko? Amazi ushaka kumbwira ukuntu wabuze amazi n'igihe wagendeye wari ujya kuvoma muri Nyabarongo. Amazi andwara. Oya ndakubaza, wari ujya kuvoma muri Nyabarongo ahubwo ukagwamo nkakubura bikagira inzira nkabura ayo mazi nawe nkakubura. Umaze kunte umva ungeze aha. Ni Nyabarongo wari ugiyemo nagutumye wenda ngo ngende nawe nkuburireyo. Uri kweriza? Uri kweriza? Naheruka no kugukubita. Ziba! Wazibye? Uzi ko umaze kunsuzugura agasuzuguro kamaze kugera aha? Ye baba we, mana yanjye. Hariho ibijerekani ujyana. Jyana. Mama wabona nzakora iki koko? Ntituteze cyane, bimeze bite? Niki ndakora kitambishimishe koko? So nzakora iki? Tuma mama mbona ko ndi umwana mwiza kuko n'ibyo nkora byose mba mbikorera we. Nzabigenza bite? Ariko mana yanjye we, ese ubwo uriya muntu we nawe none waheye? Nibwo bwa mbere nari mbonye umusore mwiza cyane pe. So nuwaheye koko? Mwana mwiza yafite telefone, mwana we yafite telefone, mbega igisore cyiza. Ejo zabibwira ntuzi, ejo zabikozaho masenge numve ukuntu ambwira. Ariko iki gisore ni cyiza cyane pe. Uko namubonye nanjye nkumva nguyemo. Disi mama, ntabwo mama disi ntabwo byakunda, disi namukunda ntacyo byatanga n'ubundi mama se gahora antoteza. Gusa naramuka amenye ko mama antoteza. Ni ibibazo. Kamwivanaho hakiri kare n'ubundi nabyo bitazangurura ibibazo n'ubundi nk'ibyo mfite atari bikeya. Wema! Wema! Amen. Ngwino wumve umuntu uri gukinguza ari gukomanga. Genda ukingure. Isaha abantu bagiye kuryama. Ariko se bimeze bitabaha bagiye he? Hari mwagiye he? Bite sha? Uraho mwa. Makuru. Iriwe mu rugo? Mama se arahari? Nguhe wicaye. Utagiye kwigara? Avuye. Ni kari? Nyirafu. Wari warambwiye ngo uzasura. Karibu. Karibu karibu karibu, muraho neza. Muraho. Yego. Usanze nicariye hanze. Uzi ko nari nakubwiye ko ngo nzaza. Hashyushye. Oya, gushyuha ko ni ngombwa, hari izuba. Hari izuba pe. Ngaho karibu. Urakoze. Mu nzu haba hashyushye rwose. Oya nibyo birumvikana, haba hashyushye. Meze ute? Nari ndaho pe. Uzi ko nari narakubwiye se ngo nzaza kukureba. Yego. Ah, nari mbirwaye. Mumeze muteze? Muraho. Ntacyo tubaye. Ni ukuri ni sawa pe. Arwaye kugusura. Ariko nyine ni iby'igihe kiba kitaraboneka. Ndabona warimutse ariko. Twarimutse. Iriya nzu twari turimo. Twaje kureba ahandi tugura ahandi. Hariya mwarahagurije haramwo abapangayi. Harimo abapangayi, turavuga tutureka twizira ahangaha ntacyo hatwaye. Papa w'abana yari yabonye, papa w'Imana yari yabonye udufaranga nyine. Aravuga ati reka ngura akandi. Akandi kazu. Ega umuryango umuntu agomba kuwubaka. Ariko nibyo, ni ukuri nibyo kandi icyo ni igitekerezo cyiza. Aho Imana ejo bazaba babyaye tugize abuzukuru, umuntu akamenya ati avuze ko ari byo raguteganya. Papa w'Imana nawe ntabwo yoroshye guteganyiriza abana ugifite imbaraga. Oya kuri iki gihe ni ugushakashaka, ni ugushakashaka. Namwe muraho ariko ntacyo watwaye. Ntacyo, oya nta n'icyo watwaye. Hariya ko harimo amafaranga, hari amafaranga abinjiriza se. Bigatuma n'abana biga nyabo. Ubuzima bw'iki gihe urabuzi cyane. Bigatuma n'abana biga, amafaranga ava hariya arabishyurira. Natwe tukamenya ukuntu tubaho. Niko bimeze. Cyagiye rero nakubwiraga nti nzaza, ari narumvise inkuru z'uko Uwimana atajya ku ishuri. Biriya bintu njye twasigaye tubyibazaho na Tereza. Uranyumva? Ndakumva. Aya magambo kano gasozi muyakura. Muritera mukirirwa mugenda mukirirwa mutara amagambo. Ahubwo se niwo murimo mugira? Oya si wo murimo tugira n'ibindi. Ariko none ubundi simbonye ntaho yagiye, simbonye ari mu rugo. None se ko yagize ikibazo uyu munsi? None se ahorana ibibazo? Nyamara yagize ikibazo uyu munsi. Mbese ibibazo bye bihoraho? Reka nkubwire nyirafu. Ariko Wima. Oya reka nkubwire. Wima. Reka nkubwire nyirafu. Nyamara nushaka ubitekerezeho. Ni ukuri bitekerezeho. Ibiki se ntekereza? Ibintu byo gutuma umwana atiga bishyire ku ruhande. Uriya mwana hatiga ni he? Wima. Akarabe mama. Ngwino hano mwana we. Mama murampamagaye. Icara hano. Niko. Mvugira imbere umugabo pe. Ngo ntabwo wiga? Wapi ngiye ndiga. Minerivare ntabwo tuyishyurira. None se Wima wiga ryari? Uyu munsi nibwo yagize ikibazo. None se ibibazo bye bihoraho? Wiga ryari mu mujya mugabanya amagambo kandi reka mbabwire. Mujya mureba n'ibibareba ariko ubundi mwirirwa murebezwa mu ngo z'abantu. Mwikoreye ibibazo bya nyirafuku mwabituye. Ntabwo tubyikoreye. Murabyikoreye. Ndabona bibavuna. Oya. Hari ibintu biba bibabaje. Ariko kubona umwana aba mu rugo. Uyu mwana wanjye abatwaye iki? Ayibereye. Murabona abaye iki? Aha. Ariko burya atiga nabyo bifite icyo bitwara. Aha atiga se ni? Mubwire none hakudutuburiza icyongereza cyangwa igifaransa. Ndebe kumusubiza. Uramponda sino. Oya, mubwire none akubwire icyongereza cyangwa igifaransa umusubize. Icyo nicyo kigaragaza ko yagiye. Ko yize nyine. Umwana wanjye yize. Yararangije se. Harenda kurangiza. Mwese harya Wima wiga he shawe? Hariya kuri apase. Wiga kuri apase. Niho wiga? Niho. Niho. Niho wiga kuri apase. Niho nyine. Ese wiga mu wa kangahe? Ibyaga birarenze ni ukuri kw'Imana. Ibiki se birenze? Nimwe mu birenze. Umva rero nkubwire. Umva muvandi sohoka. Oya genda. Koko niwe ukubwira aho wiga cyangwa niwe uzi? Arahazi. Arahazi. Oya ariko ubundi waje kudu. Ngaho genda. Genda nguherekeze. Ibyo kwa Erega ubwo biragusekeje cyane. Ibyo kwa nyirabuko ntabwo mu Rwanda reka nihute. Genda genda. Nagiye. Sinkubwiye ngo urakoze ibyo nkoreye birabaye. Oya ayo magambo muzareba ahandi muyajyana. Sawa sawa. Mwana wa. Ntazagire umuntu ubwira ko utiga. Mama kubera iki? None uzi ko badufunga? Nge na papa wawe. Uzi ko kibanza ko njya ku ishuri. Uzagenda umwaka utaha ariko. Sibyo? Ariko umuntu wese uzajya ukubaza, uzajya uvuga uti niga mu wa gatanu muri apasi. Ese papa nabimenye ko ndiga? Papa wawe? None se wese nzajya nkubwira nti jya ahantu wihishe wirirwa wicayemo nta kibazo nutaha nguhe n'iniforume utaha uzambaye. Hari umwana wanyemereye ko azampa iniforume. Ariko mama ntabwo ibyo bintu ari byiza. Bigutwaye iki? Ntabwo ari byiza pe. Nawe uratangiye? Nawe uratangiye? Uzavuga yuko utiga? Oya. Reka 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 reka. Utazakora ishyano bakadufungana na papa wawe. Waba gute? Sibyo? Ujye uvuga uti ndiga. Ndetse niga kuri apasi. Mama se njye mubwira ko niga. Uwo niwe uzaheraho rero. Wumva kumaze kumenya ubwenge mwana wa. Kare kose se. Ariko si mwuka nyagwa. Najyaga numva nyirafuku. Nari ntarabona nyirafuku nyirafuku. Ye? Yarankubitiwe kubera mubajije ngo umwana ni ariko se biriya abantu barabishyigikira kuva umwana Akiba wiriwe. Iriwe tere. Wiriwe ute? Ndaho biteze. Hano uri kwivugira. Wako kuri inyuma y'urukize se wababuza. Nari ndi gukomanga. Muraho. Muraho neza. Makuru. Turaho. Biteze. Aha. Numvise witonganya. Nitonganya. Dore mvuye kwa mushuti wawe. Yarankubitiye mu rugo iwe. Kandi nari ngiye kumusura nk'uko twabivuganye. Ahampagurukije nabi. Bigenze bite? Yewe ndagiye ndamusura mpasanga wa mwana wabo w'Imana. Amubwira se w'Imana ko utagiye kwiga umwana buri icyo avuga. Nuko mbaza nyina ese uyu mwana koko ariga? Se kwiga Arambwira ati umwana ariga barya indimi bagirwa ibigo mbese bya bindi byo gupfundikanya babeshya. Ubwo rero nyine yarankubitiye. Ariko azanagukubite. Azagukubite rwose. Ariko se tere nawe urabishyigikiye? Oya ndabishyigikiye. Kuko nyirafuku mugendaho uzi ko udatuma ahumeka. Ubuse ubundi uriya mwana ni uwawe. Ariko se nyirafuku mugendaho gute? Kandi mba ngira ngo ngende menye amakuru. Ne kuyabarirwa n'abandi. Use gukura umwana mu ishuri. None se ubundi ushinzwe iki? Izi saha abana baba bavuye ku ishuri. Ese wagira ngo umwana ajye yiga igitondo n'ikigoroba agume ku ishuri arareyo. Umwana w'umuturanyi atiga birambabaza. Ariga ariko izi saha batashye bavuye ku ishuri. Ese yiga he dawe? Yiga he se aho yiga ntabwo uhazi. Wowe urahazi. Wihambaza wintara ko naho. Oya ndahazi ariga. Uriya mwana ariga. Yiga umuseye ko yiga kure mu Rugarama niho yiga. Yiga mu Rugarama nyine. Ese mu Rugarama nta kigo cy'ishuri kihaba. Kirahari ni ukuri. Ubu yiga mu Rugarama w'Imana. Uriya mwana yiga mu Rugarama baranamutegera n'icyagusetsa. Nta nubwo agenda n'ibirenge. Yiga mu Rugarama. Ahubwo sinzi ikintu ushaka kuri Kuki utabwiye nyirafuku ngo mujye mwumvikanaho mubwira abantu ko umwana yiga. Niho yiga njye ndabizi na nyirafuku niwe akubwira ahubwo wowe urimo urashaka kugira ngo uducanga cyanjye wigire icyo tuvangavange. Ubu se hari mu Rugarama. Mama Kiba reka mbwire. Njye na nyirafuku kandi reka nkubwire. Hari mu Rugarama. Uwo mwana yiga ku bigo bibiri. Yiga mu Rugarama njye ni kuri apasi yiga nde? Kuri apasi yarahigaga arangije turonkome. Umva nyine nkubwiye arangije turonkome ahita ajya mu Rugarama. Ese kuri apasi yari kwaguma. Yari yakoze examen yatsinze. Wowe ku giti cyawe ubona umwana yirirwa mu rugo yirirwa acunaguzwa kari akageni. Acunaguzwa kari akageni. Ntacyo bikubwiye. Yakusirirwa mu rugo gute? Kandi izi saha ni iz'abana bavuye ku ishuri. Ese ko mbona mwakanuye amaso mwigize mutya. Ariko se ahubwo wowe urashaka iki? Urashaka iki? Uriya mwana si uwawe, ntacyo ushinzwe, uriya mwana uramubaza iki? Nuko reka nkubwire rero ngewe ukurere n'agahukumyo, noneho nkwereke yuko n'ibyo ukorera byose nyirafuku byose turabizi. Reka nkubwire mama Kiba, aho bigeze hari n'igihe tuzanagutangira n'umuhanda tunagukubita. We na nyirafuku urabihahuye, ahubwo wigomeza no kuntarama. Ariko murantangaje, reka nigendere nyine murantangaje. Uriya mugore umuntu azamugira ate we? Mama Kiba ubundi ashinzwe iki? Reka nze njya gupangana nyira. Mwiriwe abahano. Yewe, karibu mama Nadia. Yego mwana, muraho pe. Muraho neza. Yego. Ni karibu. Star. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Yego. Yewe, reka nze tuganire nagushakaga. Nagushakaga. Yego, komana si ubundi ko wabuze. Ndahari ariko ni ukuri. Yewe. Waburiye? Nagushakaga. Hari amakuru nari mfite nyine mvaga nshaka kukubwira. Amakuru ajyanye urebye ni hagati na hagati. Bimeze bite se? Ni amakuru ajyanye n'umusengereza wawe. Umusengereza wanjye bite se kandi uriya mwana wa mwene mama ko nawe agiye kuzabura ikibazo? Uwimana. Uwimana amakuru ye nanjye ngenda nyumva nyine gutya ariko numvisha nteye ubwoba. Rero reka karambwira byinshi. Uriya mwana wa mwene mama maze iminsi uwo mpuye nawe akamumbwira, uwo mpuye nawe akambwira ukuntu uriya mugore nayobewe ikintu uzakorera uriya mugore, nayobewe ikintu mwene mama nzamubwira kugira ngo sinzi uriya mugore ikintu uriya mwana yamukoreye. Rero duherutse kuganira, duherutse kuza hano nyine kandi musaza wanjye se urabimubwira ngo abyumve. Nuko nyine ahageze ndamubaza nyine ndamwinja ndamubaza ariko akabimbwira ubona afite ubwoba, afite igihunga, adashaka kubimbwira ariko nyine nyuma yaje kubinyemerera mubwira yuko nanamufasha nyine tukaba twamutabariza tugahamagara RIB nyine igakurikirana iby'ikibazo cye kuko ihohoterwa muri iyi minsi mwana yanjye ntabwo. Oya ubundi aramuhohotera ariko ibya RIB rero njye nashaka kugira ngo mbanze nganire na se numva ukuntu bimeze. Yego mama Kibayi. Uraho mama Kiba. Muraho neza. Yego. Uraho bwe. Uraho neza. Ni karibu. Yewe. Ndabicara. Abantu babanananiwe. Abantu babananiwe. Usanze ndi hano na mama usanze ndi hano na Keza. Arimo ambwira bya bindi wambwiraga nawe. Byahehe se uravuga ibi? Uravuga ibyawo uriya mwana w'umukobwa. Hariya kwa musaza wawe se. Umwana yabaye iciro ry'umugani, yabaye iciro ry'umugani. Uriya mugore niba nzamukorera iki? Ariko nanjye ngiye kumwambarira. Urabeye, ugiye kumwambarira iki se ko mvuyeho ko yarankubitiye? Reka nkubwire. Mvuyeyo yarankubitiye. Keza yambwiraga ngo se ngo umwana yagira ngo RIB iki nta RIB nshyiramo ndabanza njyewe nikorere. Mwene mama uramubwira ntabyumva, yumva umugore we ngira ngo ntabwo areba umwana ukuntu ahanga abagabo niba barabaye guterayo akanga kumvaho akanshegera ugasanga mbese nta mahoro afite. Ahubwo rero dore igitangaje. Noneho nawe bamuteyemo ibintu byo kubeshya. Uramubaza utese ko utagiye nihungabana yewe aragusubiza yarahungabanye reka aragusubiza ati navuye nihungabana niyamubaza aho yiga hakabanza baramubuza nihungabana ntabwo yiga yirirwa aho umwana akubwiye yiga nyina si hakubwira. Bageraho bakarebana ibijisho bakabihurizaho. Reka rero nzahure na wa mushuti wabo ngo ni Tereza. Mbega abagore, mbega abagore. Noneho bamuviriye hirya. Mperutse kujyayo amvana ku rwara rw'ikirenge ngeza ku musatsi maze anturuka hasi andeba nabi we. Uzi bandebye nanjye nkumva ntiyanga ariko nabarebye nanjye ndabasuzuma. Reka nkubwire ni ukubihagurukira, ni ukubihagurukira umuntu adakanzwe ngo bagira amahane bavuga. Reka nkubwire iby'amahane uriya mugore avuga cyane, ibyo kuvuga ngo avuga cyane ntandusha. Oya natwe tuzavuga cyane. Umva ntabwo azica umwana mwene mama ameze kuri. Reka tubitohoze neza kuko ubu nta makuru afatika. Nabigenjeje gahoro. Ubu nta makuru afatika. Rero burya umwana unamugeraho ugasanga reba umwana umaze kungana umwana ungana kuriya njyewe iyo ngezeho yanga kumvaho. Undi akaza ngo wagiye umwana akamwirukana. Noneho umwana ugasanga ntashaka kumvaho, ugasanga afite ibyo ashaka kumbwira kandi ashaka kumuha umwanya wo kugira ngo tuvugane. Reka tubitoze. Araza nawe akicara akaza ibiganiro bye akamubwira ibiganiro byiza. Umva ibiganiro bya hena hehe ariko reka tubitohoze neza. Reka tubitohoze neza tutazahuguka. Gutohoza neza sinjye simbyibonera. Icyo nahoza ni uko umwana yiga icyo cyonyine kuko njye nta mpana umwanya wo kugira ngo nganire n'umwana. Urumva? Oya ntibishoboka. Rero ndindiriye mwene mama ariko njye uriya mugore turahangana. Oya. Uzamusabira. Ariko reka nkubwire Keza. N'undi wese utari uriya ngo ni uw'Imana wenyine. N'undi mwana wese muzabona. Baramukuye mu ishuri akayaceceka. Mujye mutanga amakuru muri iki gihe. Kugira ngo mutangire amakuru ku gihe. Ni ngombwa, ni ngombwa. N'undi mwana wese ntimuzabona umwana arengana. Ariko we uzi kubona umwana arengana ndetse n'uwa ke ngaho rero sigara mu byawe. Yewe sha murakoze. Sigara mu byawe dore n'abakiriya barabuze ma umutohoze. Reka ibi tubikurikirane. Reka tujyane. Reka tubikurikirane. Reka tugende sigara mu kazi kawe. Nzakubwira njye ntabwo ngiye kwicara ariko. Abakiriya bo muri iyi minsi nabo mbambona. Meze neza. Yitwa Frank ngiye. Kuri kuke baguze cyane wabaye ikize. Ndimo nihuta. Ugiye kuvoma? Ugiye kuvoma. Iri zuba se? Izuba ariko ntacyo ritwara. Izuba uhangajeho? Isi nyirika basi rikabanza rigahomba. Ahubwo rikagende. Oya, none se kuri kwirukanka cyane, umutima kudatuje tuza. Tuza bite? Bije. Basi wajyamo nkakugeza imbere se niba basi wenda tubyereka. Ariko nyine nasize kurazana na hafi. Hano hepfo. Nese hano hari uko wacuza waje tukajyana uka. Oya, reka tukajyana. Sha wakihanganye tukajyana. Tuzavugana ubutaha. None se ko nagushakaga nyine ngo tuvugane. Tuzavugana ubutaha. Ufite telefone se? Ese ko ufite ubwoba bite? Ufite ubwoba cyane ra. Oya wigenda basi.